ntabwo byari bikunze kubaho nabyakiriye gute nka koshi icyo ni icya mbere icya kabiri ino mikino ibiri ni iki ibahaye mubona mugiye kujyana imbere y'ikipe y'igihugu ya Ghana urakoze cyane imikino iyi mikino ni imikino navuga nk'uko wari umaze kubivuga ni imikino itari isanzwe tubona ariko nibaza yuko kuva twakina n'abagande inzego zose icyagaragaye ni uko zahagurukiye umupira w'abari n'abategarugori kuwushyiramo imbaraga niyo mpamvu ubona mu kwitegura iriya kipe ya Ghana barabizi ko ni ikipe ikomeye cyane ni ikipe yubashywe muri Afurika ndetse no ku isi niyo mpamvu rero babanje kudushakira iyi mikino ya gicuti ku ikipe y'u Burundi ikipe y'u Burundi rero ni ikipe ikomeye cyane kuko ni ikipe ivuye muri kane umwaka ushize ikipe igeze ku rwego rwo kujya muri kane ntabwo ari ikipe ntoya rero nkatwe isomo bidusigiye bitweretse ko natwe bishoboka ko kane twayijyamo bitweretse ko abakobwa bacu bateguwe hakiri kare bagakorerwa gahunda ihamye nabo bashobora kujya muri kane cyane ko iyo urebye average y'imyaka yabo usanga ari 22-23 iyi kipe rero ikigaragara ni uko iteguwe neza yazaba ikipe itanga umusaruro koci ari abakinnyi twagiye tubona bagenda ushyira no mu myanya twakwita nk'aho badasanzwe bamenyerewemo nka Rodi yewe na kapiteni Sifa ni izindi alternative wageragezaga cyangwa nuko ariho ubona ko baguha umusaruro buriya umutoza afite abakinnyi areba system ashaka gukina buri mukinnyi wese ukurikije ibyo umutoza yamaze kumubonaho ubushobozi yamaze kumubonaho ashobora kumuhindurira umwanya rero Gloria ni umukinnyi ushobora gukina imyanya myinshi mu kibuga Arodi nawe umwanya yakinaga ni wakina ntabwo nigeze muhindurira gusa wenda sisiteme mwababonye bakinamo ntabwo ariyo bakinagamo kubera ko amakipe yo mu Rwanda hafi ya yose yabari n'abategarugori bakina 4-4-2 twebwe rero twakinaga 4-2-3 rimwe hanyuma ko tutabonye wasimbuje umukinnyi umwe wenyine mu 90 abantu wenda baranabibaza bati ni umukino wa gishuti wari umukino wo gupima ekipe yawe yose uko ihagaze bifite aho bihuriye n'umukino wabaye ku munsi w'ejo cyangwa n'uko washakaga yo automatisme ni ikipe yabanje mu kibuga icyo urangirijeho nicyo nashakaga kuko ejo nakinishije abakinnyi bagera kuri 20 muri match imwe umukino wa mbere nari nawuteguye kugira ngo ndebe buri mukinnyi wese uko ashobora kwitwara hanyuma umukino wa kabiri nari nawuteguriye kureba automatisme nk'uko umaze kubivuga y'abakinnyi 11 bashobora kuzakina umukino wa Ghana aba bose wabonye ntabwo bakinnye ejo ntawakinnye iminota irenze 45 kubera ko twiteguraga kureba iyo automatisme kuri uyu mukino hanyuma koci kuba utari umukoci navuga uri perimena ku buryo mukurikirana ya shampiyona ukabona ko bagenda bakuzana bitewe na event igiye kuba ubona nta kintu bihungabanya ba ekipe nasiyonali y'igihugu icyo ni ikibazo gikomeye cyane kuko ubundi umutoza w'ikipe y'igihugu aba ari muri shampiyona akurikirana shampiyona uko igenda areba buri mukinnyi wese abakinnyi bari mu ikipe y'igihugu ukabakurikirana aho bari ukareba ku buryo bakomeza gutera imbere rero ni ikibazo gikomeye cyane kuba nza ibyumweru bibiri nka selection ikipe ntakurikiranye cyangwa se naba ngaba mu gihe basubiye iwabo nta burenganzira mba mfite bwo kubakurikirana ikindi gikomeye cyane ubu ngubu nahuye nacyo murabizi shampiyona yarangiye mu kwezi kwa kane uyu munsi turi mu kwezi kwa cyenda wakwibaza ngo aba bana ndi mu gutoza ahangaha bakinaga hehe ni ikibazo gikomeye kuko bamaze kungera mu maboko ubundi abakinnyi iyo bageze muri ekipe nasiyonali umutoza w'ikipe y'igihugu ategura kuri kote takitiki ariko iyo baje usanga dutangirira kuri fiziki mu cyumweru kimwe ugasanga turatangirira kuri tekinike bamwe barazibagiwe ugasanga ibyo twagakwiriye kuba dukora dusubira inyuma tukajya gukora n'ibyo bagombye kuba barakoraga muri krebe zabo so ni ikibazo gikomeye ariko nk'umutoza sinabigira urwitwazo ngomba kwiyeranja umunsi wa mbere iyo bakigera muri camp
icyo mbanza kureba revo banzaniye nkategura ngendeye kuri revo nabonye bafite ariko ni ikibazo hanyuma nibyo bavuze ko nyuma gukina ikipe y'igihugu ya Uganda hari inzego zitandukanye bafashe umwanzuro kwita kuri ekipe nationale y'abagore maze iminsi tubona muri ekipe z'abatoya nibyo muri barimo kwita kuri ekipe y'abakuru ariko z'abatoya bushize ntabwo twitabiriye sekafa kandi ibindi bihugu byaritabiriye abatari imyaka 17 bitari imyaka 20 twagiyeyo nk'umutekinisiye cyase nk'umuntu uzobere n'umupira w'abagore inama wajya kuri federasiyo cyase na ministeri kugira ngo abangaba nibyo barimo bakina muri sinibi ariko dukeneye n'abandi bakina aho bazava abatoya icyo ni ikibazo cyiza kubera ko kugira ngo umupira utere imbere nuko hagomba kuba hari development iyo urebye rero noneho mu bakobwa muri kote y'abakobwa usanga harimo ikibazo gikomeye cyane kuko no kugira ngo buriya dushake abakinnyi tuzashyira mu ikipe y'igihugu hari igihe ubabura kubera iki kubera ko nta programu navuga ihari ihamye izamura umwana w'umukobwa kugira ngo abashe kuzagera mu ikipe y'igihugu yaramaze kubona ibikwiriye buriya muri programu z'abana hari ibyiciro bigera kuri bine bagomba kunyuramo hari uguhera muri grassroots bakajya muri bakajya mu cyakabiri ntago ngibuka ariko icya gatatu ni formation icya kane ni preformation I mean icya kane kikaba formation icya kabiri ni development ibyo byiciro byose ubundi umukinnyi ujya mu ikipe y'igihugu yagombye kuba yarabiciyemo kuko niho dutangira kwigira ibigize umupira byose ibigize umupira byigira muri izo nzego zose iyo urebye rero ukareba hasi usanga umukinnyi yiviri wabo agahita aza gukina mu ikipe ya shampiyona icyo gihe rero iyo ugiye kumushyira mu ikipe y'igihugu hari ibintu byinshi ubura noneho abangaba bakuru bo tubakura muri shampiyona kubera ko iriho iyo ugiye kureba bari abana batoya hari n'igihe nica nkavuga ngo iyi kipe bayimpaye nayikurahe ni ikibazo gikomeye kuko usanga n'aya makipe ya Premier Division ya Deuxième Division n'ubundi abarimo ntago ari abato ni abakuru dukeneye rero amakipe y'abana b'abakobwa U15 U17 U20 kugira ngo tubashe kugira n'izo kipe z'igihugu mbere y'uko tubaza ngo kukize zititabiriye zari kuvaye tubanze tubaza ahubwo amakipe y'abana bakiri batoya ari hehe akoze cyane koshe